Hi guys, welcome back to Barbie's Kitchen. Mu gukora urusenda turifashisha tungurusumu, urusenda, umunyu, rosemary, black pepper n'amavuta. Tugiye kubanza tukata urusenda. Tuzarukata mu duce dutoya. Ngiye gushyiramo amavuta yo guteka urusenda. Ngiye kubanza nshyiramo urusenda rwacu. Indangiza nshyiramo tungurusumu. Ndangiza nongeyemo akunyu gake. Nisa mvange. Nisa nongeyemo rosemary. Comeza mvangemo. Ubu ngubu urusenda rwacu rumaze gushya, twarwarura.